Ngira ngo sibye no kuba ndi umuyobozi gusa, wigeze wambwira ko ngeze gukora kose? Ntabyo nababwiye. Nagukubita akantu ka gutya wowe, eh? Ah, muraho neza? Mwiriwe neza abayobozi. Twirirwa ibiki no kudahahira abagore banyu? Ntubyumva ngo twiriwera. Mwirirwanye iki se? Mwirirwanye iki, muvuge? Twabura icyo twirirwana n'agacupa ka burara. Sande, wowe uratangiye, ntuze kuzana bya bindi byawe uri kubikoza mu rugo rwawe ngo ugende mu nama, niko bibuze kugenda. Aha nahaguruka nkagutimbura, urumva? Oya, ngewe nibyo njya mvuga. Abantu ahangaha turi mu nama. Aha twaje nk'abayobozi, twaje kureba ibibazo biri ahangaha mu ngo zacu. Ukaza wasinze n'ibiyoga, reka nihoreremo urata uri aho ngaho. Aho uriya muturage ko ntamuzi, ubundi ni uwahe? It was at this moment that he knew. Hi? Umva we Kazungu, ndavuga we Sande, ngira ngo sibye no kuba ndi umuyobozi gusa, wigeze wambwira ko ngeze gukora kose? Ntabyo nababwiye. Nagukubita akantu ka gutya wowe, eh? We, mwese hasi, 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 hasi! Nta sore, murabona ngo byari bigiye. It was at this moment that he knew. Hasi! Bwana muyobozi w'akagari, ubaye iki wowe? Turashize none. Ariko reba ikintu nkubise imbere y'aba baturage tuyobora. Nicyo bita kuba umuyobozi. Umuyobozi ni utanga urugero rwiza akabisoma muri sosiyete nyarwanda. Si byo mwa baturage mwe? Yego bwana muyobozi w'umukaratika. Muziba uwo mwamihirimbiri imwe barankubita mugashinyika, mukamanika amaboko nk'aho mutwaye igikombe. Ariko bwana muyobozi, wabona ikintu nka kiriya ukabura gufana, uzi uko mperuka kubibona muri filime ya Jackie Chan. Ukamukubise ikintu nkikangamo. Iki ni cyo gihe ngo mbibereke imbona nkubona. Ndabeshya, bwana muyobozi? Ntabwo Uraza kubimenya neza ariko nkongera akantu k'agatuza. Ariko mutwarasi, uribuka neza ko uri kubwira gutyo ugaraguza gato ko wishakiye ari gitifu w'akagari? Mutubare bwana muyobozi, byari biducitse, ntabwo turi bwongere. Gacika urupfu. Nta kibazo, ngaho utangiza inama, bajye mu byabo. Icya mbere rero tugiye guheraho, muranyumva neza ko mbona mudaharikira n'ibiyoga, nzakica ngo cyitwa Kiri iki cya Kazungu? Ntakibagiwe, ntakibagiwe. Ariko se bwana abayobozi, ko twabonye badutumaho ngo tuze hano mu nama, iyi nama ni iy'ibiki? Nibyo koko, buri wese uri aha ngaha ntabwo azi icyo twamutumirije we. Umva, vayo hano. Vayo, vayo hano, vayo hano, ca aha ngaha. Kirazira guca kwa mutwara si utamubwira aho uvuye aya masaha. Tuzajya hasi. Egera hano, egera hano wowe. Egera aha ngaha, egera aha ngaha. Aya masaha ni ryari igihe abandi bagereye aha ngaha? Eh? Hanyuma se, uretse. Turashize none. Mubaze. Hanyuma se papa Kari, ndagira ngo ubaze kandi unsubize, invitation yakugezeho ryari? Neza, invitation ubundi niba ari invitation yo gukubitwa, iyo mubwira nka byo. Vuga, vuga. Akoze ibi ni iki? Njyewe iyo mubibwira ko ari ugukubitwa nkigendera. Ngo wari uvuze? Vuga cyane bagenzi bawe babashe kukumva. Mwaje gukubitwa ra? Ubu mwebwe babaye invitation zo gukubitwa? Ubwo icyo tukubaza, saha nisanga igihe twabahere inama igiye kurangira, yatangiye kare, nibwo ukigera aha ngaha. Ariko muzi ko akagari ni akanyu, ni igikinisho. Bwana muyobozi, reka nkufashe. Uri umunyarwanda? Yewe. Uzi gusoma ikinyarwanda? N'icyongereza. N'icyongereza. Urupapuro twakoherereje handitseho sanga? Nkubaze kandi unsubize. Mbo handitseho saa 9 ariko. Saa 9, none ubu saa 11. Reka nanjye. Oya. Ariko aba bayobozi. Bwana muyobozi, wakomeza inama. Ibi tuba tugomba kubishyira kuri gahunda, bimaze kwigira ibigoryi n'izina. Icara aho ngaho wanjije. By'itegeko umuntu agomba Papa nde, oh, papa nde, papa gifite abana bangahe? Iki gihe kibyara gite mbese ko kibyara nk'imbeba, buri cyumweru kibyara? Gifite abana barindwi. Barindwi babasha kubarika, bari muri za mirongo. Turashize none. Nacyo ni cyiza abana gitunze. Ariko ibyo ndumva atari ngombwa. Bwana muyobozi, nta kibazo, wakomeza inama yawe. Ah, ndacyababwira, muri mwese icyo twabatumirije ntawe ukizi, ariko murava hamwe ukimenya amatiku, umunabi uri mu muryango wanyu. Hose twarawumenye, baratubwiye, batubwira uko bimeze. Turavuga ati reka dufate uyu munsi tubashe kuba twakemura ibibazo biri mu muryango wanyu. Bibaye singuciye mu ijambo, bwana muyobozi, mu byubahiro byanyu mbagomba, ariko uvuze byinshi akaba icy'ingenzi wibagiwe. Iki? Kutababwiye ibihano baza guhabwa. Aba bose bari ahangaha turabafunga, turabafunga bajye cyangwa se bakore reality ihari, ni ukubahana. Nuko. Nibo badindiza iterambere ry'igihugu rwose. Uhanika iki? Wowe kuba ni ufite ikihe kibazo? Bwana bayobozi, rero njyewe nabonye invitation ngo tuze mu nama, ariko se twari tuje mu nama yo kuduhana? Ubundi muraduhana, muraduhanira iki? Ngo turaguhanira iki? Ubwo mbese urumva uri umwere 100%? Ubwo urumva ntacyo ufite umuntu yakaguhaniye wowe? Turagukubita iryo jisho uratarya, njye ndanabikuramo, umuyobozi. We ntuze kunyitambika, muyobozi, dore ko ndikunda kugira abaturage bawe. Tuza, ntabwo byonyine no kubyara abana udashoboye kurera. Nabyo ubwabyo leta muri iyi minsi byuzuze isigaye ibihanira. Ugomba kubyara abo dushoboye kurera. Aho niho hava ya makimbirane mu muryango, habuze icyo kurya, icyo gutunga umuryango. Twebwe twabayeho imyaka myinshi, tuba mu buyobozi imyaka myinshi, tubabwira icyo gukora nk'abaturage tubereye. Murabizi ko leta ni umubyeyi, nta kidakora ku bwanyu. Ibyo bisobanuye iki rero? Ndashaka neza kwinjira neza mu kibazo. Ikibazo nta kintu, ni ukubahana. Bwana muyobozi, nawe sinzi impamvu udakubita ku ntego. Ngenda bahana aba bagabo. Mbere y'uko hano umuntu urabanza ukamugira inama, ukamwereka, ukamwibutsa amakosa ye, ukabona kumuhana. Icyo nicyo niyo step ikurikiyeho. Wumva mutwara sibo, kandi mbabarira cyane, mbabarira w'inzamura isukari. Ariko bwana muyobozi, uretse gusasa imigeri, isukari niyagushizemo, ntusiganye amajyane gusa. Uranyumvira uno muhirimbirira? Oya muze, witinda mu magambo menshi. Ibyo avuze ni uko icyo abeshye muri byose ni iki? Ariko wa mbwa we, uranyita muzehe? Njyewe ndi muzehe wa so? Turashize none. Bwana muyobozi. Ngegeraho namwe rero murongera kuzana ibintu byo kunsuzugura ndi umuyobozi. Njyewe ndahita mbakubita mwese mbarimbure. Muzi urugamba twarwanye, muzi amahoro dufite ukuntu twayaruhiye, mwebwe mwarangiza mukazana ibintu by'inuza. Dore ko kiri uko kireba. Akose bwana muyobozi, ko wahereye kare utwiha, ubu ndimo nareba uko abandi bagenzi banjye batari kureba. Ko gitifu asigaye afite umushiha muri iyi minsi. Niba ari uko agiye gukinduka, nyagukubitwa n'inkuba. Uvuze ngo? Gukinduka. Ariko sha, uzi ko uri kubahuka ari gitifu w'akagari? Uranyumvira iki nacyora n'amano wajyana ubunyobwa bwereye kanyarira. Ako nawe wikabya. Basi sorry. Si ubunyobwa bwereye kanyarira, wajyana itangawizi zanambye. Buryo nze kuba namenyeye kuva kare ko ufite amano nk'aya tangawizi, ntabwo ari kunyicarana imbere. Ndavuze ngo mbure umuntu mbona ivumbi uko kireba gusa. Tomoka sigira vuba nyine, genda nkubure mu maso yanjye. It was at this moment that he knew. Aho wahagwa. Ariko umuyobozi, wowe urirukana abantu baje mu nama batari bumva icyo twabahamagariye, ukabirukana ngo bafite amano ameze nk'aya tangawizi. Ubwo uwo ni umuco? Mu buzima bwanjye ubundi ngewe ikintu uzwiho, sinjya nkoresha abaturage basa nabi inama ngewe. Reka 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 reka. Basa nabi? Mutwara sibo, ko ari wo muntu uhorana nabo, barenda kumera nabi gutyo uri he? None njye ngenda ku muhanda simbaguhe n'amasabune, njye kwirirwa mboza? Njye niko kazi kanjye. Afazari nafata inkoni nkabikubita n'ibi byose nkakubita ingegera. C'est ça vraiment que t'es de pas vraiment. Oya bwana muyobozi, njye ibiturage nzabivunagura, nzabivunagura. Kwanza ntabwo ntari impamvu yo gutinda mu magambo. Njye ngiye kubifata mbikubite icyo ndi busange urubyiruko niyo ngoma. It was at this moment that he knew. Ibyo njya mvuga. It was at this moment. Ibi ni ibiki? Bari he? Ntuse bwana muyobozi, abaturage bagiye. Mutwara sibo, guhera ubu ngubu, guhera sayizi, ndakwirukanye mu kagari kanjye.